Yes, rero urabona ukuntu biba bimeze, telefone yawe iba imeze gutya nta kintu kirimo, and then ugatangira nje kubereka ukuntu wafungura email izagufasha kugira YouTube channel. Nkuko nari mbibabwiye rero, utangira hano telefone yawe imeze gutya, ukaza muri app application, ukaza hano ukazamuka ukagenda ukara ahantu hari Play Store, urayireba ukayika. Urugendo rwo gufunguza YouTube channel ntabwo aba ari urugendo rworoshye, ariko biranakunda kandi biranashoboka. Abantu bose ubona bafite YouTube channel baba barahereye ku busi, cyangwa barahereye kuri zero, and then bikagenda bikura. Rero niba ari bwo bwa mbere cyangwa se niba ari bwo ugize ku YouTube channel koze ni cyashya, banza ukore subscribe, ukande like, ukore na share, ubundi ufungure notification kugira ngo tuzatwa uploadinga ibiganiro bijye bita bikugeraho ako kanya. Hello guys, hello my people. I think you're good and me are good. I'm good. Have a nice day. You are welcome here to new YouTube channel, our new YouTube channel KBG cyangwa se King B Business Group TV. YouTube channel twaba promisinze long time, hakaba harashize imisi myinshi twiba promisinga. Uyu munsi ikaba yafunguye cyangwa se ikaba yafunguye, ariko tubasha guhita dushyiraho video cyangwa duhite twa uploadinga video, but today tugiye kubereka ukuntu ushobora gufungura YouTube channel cyangwa se ushobora gukora email izagufasha kubona YouTube channel, and then ikaba ari YouTube ya business, ikaba ari YouTube yagira ikintu kizagufasha ejo hazaza, cyangwa se ugashyiraho ibihangano byawe, ubaye uri umunyempano, ubaye uri umucuruzi, ubaye ibintu byose waba ukora ukajya ubinyuzaho. Icyo pfa nuko birebwa, and then YouTube ikaba yageraho ikaba monetize, and then ugahembwa. Ni inzira rero ibitoroshye, ni urugendo ruba ari rurerure cyane, ariko biragora cyane, ariko binasaba gukora cyane. Biragora ariko uko binagora ni nako bizinjiza, one day niko bizakunda. Iyo ukoze cyane ubona inyungu, iyo ukoze cyane ubona ibihembo kabisa. Yes, nayo nyirimo rero ndabibabwira, iyo ukoze cyane ubona ibihembo, cyangwa se iyo ukoze cyane ubona inyishu, wa mugani w'abarundi. Rero urugendo rwo gufunguza YouTube channel ntabwo aba ari urugendo rworoshye, ariko biranakunda kandi biranashoboka. Abantu bose ubona bafite YouTube channel baba barahereye ku busi, cyangwa barahereye kuri zero, and then bikagenda bikura. Rero niba ari bwo bwa mbere cyangwa se niba ari bwo ugize ku YouTube channel koze ni cyashya, banza ukore subscribe, ukande like, ukore na share, ubundi ufungure notification kugira ngo tuzatwa uploadinga ibiganiro bijye bita bikugeraho ako kanya. Mbabarire ntucikwe n'iyi video yose paka irangiye, kuko runo urugendo tugiye gutangirana kandi tukaba tuzanarusozanya ku bantu bazaba bari tayari, kuko no urugendo ni video izajya ni YouTube tuzashyiraho content zishobora kugufasha mu buryo bumwe cyangwa ubundi mu kuba wafunguza YouTube channel, Instagram account, ndetse n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye. Yes, rero reka mbanze mbahe akanya manze mukore subscribe, making sure ko wakoze subscribe, ukande like, ukore share, utere na comment, utubwire ikintu ushaka kwiga cyangwa se ikintu ushaka ko twigisha. Yes, ndizera mwese mwamaze gukora subscribe. Umuntu warebaga iyi video wamaze guhita ukora subscribe. Ngewe rero ndi King B, abantu usanzwe mumbona kuri YouTube yitwa King B TV. Mugende naho mukoreho subscribe, nkaba rero ndo umusio wa King B TV comment cyangwa se KC family. Tunabararikira rero kuza kuba mwakwiyandikisha, abantu bafite impano, abantu mukeneye gukina, abantu mushaka gukina comedy, filimi ndetse n'ibindi, n'abafite impano zigiye zitandukanye, mwaza kuri King B TV turahabaye kabisa kugira ngo tugende tubasupportinga, dufasha impano zigiye zitandukanye. Mwaduhamagara rero kuri nimero 073 280 4900, 073 280 4900, cyangwa se mukatwandikiye kuri WhatsApp 078 92 30 500. Kubera ko tuba dukeneye umugati, cyangwa se tuba dukeneye cyo kurya, kwishyura inzu, kugura imyambaro, naho kujya naho kuba, ntabwo twagenda tutabanje gukorera amafaranga cyangwa se kwamamaza. Niba rero ufite ibicuruzwa cyangwa se ufite ibintu ushaka kwamamaza, gana King B Business Group bagende bagufasha. Niba ukeneye video edit, video lyrics, ndetse ukeneye umukozi cyangwa se ukeneye akazi, gana King B Business Group bagende bagufasha, barahabaye ku bwawe. Ntabwo ari byo gusa kandi bafite ibihangano bagurisha birimo filime, indirimbo zanditse, ndetse n'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye. Bagufasha gufungura YouTube channel, TikTok, YouTube, ndetse n'ibindi bintu bigiye bitandukanye birimo na Instagram. Ikintu cyose ushaka gikorerwa online baragenda, ikintu cyose ushaka cyo kuri social media bagenda bagufasha. Anyway, icyiza cyabo kandi
bakorera online aho waba uri hose ku isi, bashobora kugenda bagufasha. Ntago bigoye ngo uri hanze cyangwa se ngo uri mu Rwanda kure, waba uri mu mujyi wa Kigali, waba uri mu ntara, waba uri hanze y'igihugu, bagenda bagufasha. Ngayo nguko rero bahamagare kuri nimero 0732 280 4900 cyangwa se ubandikire kuri WhatsApp nomero 0788 92 30 500, ubundi bagende bagufasha kabisa umunsi ku munsi. Yes, rero reka twanzike, reka dutangire nkuko narimaze kubibabwira cyangwa se ndimo ndabibabwira. Runo urugendo tugiye gutangira rw'ukuntu wafungura YouTube channel, ukuntu wafungura YouTube channel cyangwa se ukuntu wagira channel yawe. Guhera tugiye kuzabana guhera bitangiye kuzageza ibaye monetize. Guys, don't miss, nuzaciko ubonye video niyo mahirwe yo kugira ngo ukore subscribe. Kora subscribe, ufungure notification kugira ngo hatazagira ikintu kimwe kizakigucika, kubera ko you don't know ntabwo uzi ejo ukuntu bizaba bimeze, kandi urabikeneye, ukeneye kugira ibintu umenya. Niba nawe ufite YouTube hari ibintu utazi, YouTube irimo ibintu byinshi cyane. Ushaka ko ufite YouTube nibyo pe, uyifite inafite n'abasubscribers benshi cyane, ariko hari ibintu utarayimenya, hari ibintu bishobora gutuma utamonetiza, utahembwa pe, byinshi birahari. Niyo mpamvu rero ugomba gukanda subscribe muri kumwe na Teacher King B kugira ngo bahereze notion cyangwa se bahereze amakuru ku bintu bijyanye na YouTube. First of all rero, umuntu ushaka gufungura YouTube channel cyangwa se ushaka kugira umuyoboro wa YouTube channel we personnel ku giti cye, hano bitangirira. First of all urajya muri Google Play Store, ujya muri Google Play Store, abantu mutabizi, ugatangira ugafungura email nyine. Ufungura email, ndagenda mbibereka hano. Urifungura email, ubanza ugafungura email. Ifunguye email rero kugira ngo YouTube channel yawe izahembwe, baguhitishamo email urimo urayifungura, baguhitishamo umaze gushyamo, ugiye gushyamo amazina n'ibindi bintu baguhitishamo. Iyo urimo uragenda ugafungura, ujye kujya kuri Google Play Store ndende bakakubwira login, ushyiramo nyine ishyiramo injiza nyine email yawe. Iyo udafite email rero, kubera ko nawe ufite nyine ubu uri mushyashya, uramanuka hasi ugakora creatinga new email account nyine, ugakreatinga email. Noneho iyo email iyo urimo urayicreatinga cyangwa se urimo urayikora bushyashya kugira ngo uzabashe guhembwa, kugira ngo uzabashe gukora YouTube channel, ya email bakubaza personal, business n'akandi kantu bakubaza kadafite n'agaciro ko don't care, ntukiteho. Uhita muri ibyo bintu biri, ugahitamo niba ari email iri personal nyine, nta utazayikoresha mu bya business, nta kintu uzayimaza, ushyira kuri personal. Ariko hano icyo twebwe dushaka kureba, kuko turi mu rugendo rwo kuba twamenya ngo ni gute wafunguza YouTube channel cyangwa se gute watangiza umuyoboro wa YouTube channel, uhitamo business. Nasikia uhitamo business, ugahita ucreating, ukinjiza amazina, ukinjiza ibyo bagusaba byose, imyirondoro irimo nomero ya telefone uzakoreraho recover, ugacreatinga, ugashyiraho igihugu, ugashyiraho n'ibindi bintu. Ndagenda mbibereka hano hejuru nyine, ndaza kugenda mbibereka nimuze gucikwa. Inyuma ndaza kugashyira hejuru y'iyi video, kuri video ndaza kugashyiraho cyangwa se ngashyire hirya dushora video nyine, ukarebe muri ukuntu wafungura email atari email isanzwe, ahubwo email izagufasha gucreatinga YouTube channel, kuko niho bitangirira, niho bihera. Kugira ngo ugire YouTube channel ugomba kuba ufite email. Rero akantu gashobora kujya kagura abantu cyangwa se akantu gashobora kukubuza amahirwe, iyo urimo urafungura YouTube channel, be careful. Ahantu muhitondere muumve neza. Iyo murafungura YouTube channel, iyo urimo urafungura email, ukemeza personal, ugashyira kuri personal. Iyo email yawe niyo wayifungura YouTube channel ikajya subscribers 1,000 miliyoni, ntago wahembwa itari business. Seriously ntago wahembwa. Bisaba ngo ibe iri business, uyigira business, uyemerera kuba business. Aho ngaho ni ahantu mugomba kwitondera. Rero iyo wayigize business, wamaze kuyicreating nko bigenda bibereka kuno ucreatinga, wamaze kugira email, wayiloginze muri telefone yawe, uhita ujya kuri YouTube. I think kubera ko nyene ko abantu tuzagenda twiga step by step, cyangwa se tuzagenda twiga gake kugira ngo tumenye neza, hatazagira umuntu usigara, tuzagira umuntu ubiyoberwa.
reka iri somo rya email turigarukiriza. Email wamaze kuyibona, ngiye kubereka buryo ki ni gute wafungura email, kubera ko iyi teori ngiye kubereka pratique, sibyo? Ngiye kubereka pratique. Wowe urebi icyo usabwa ni ukureba iyi video paka irangiye, urebe iyi video paka irangiye. Ngiye kubereka ukuntu ufungura email, kandi email izakugira iki, izakugira akamaro, ushobora kwifashisha ufungura YouTube channel. Iyo ufite email, udafite email ntabwo wagira YouTube channel. Burya ziriya YouTube zose mubona ziba zifite email igizwe na username and password. Yego, reka mbereke rero, reka turebere hamwe ukuntu wafungura email iri business izagufasha gufungura YouTube channel. Ntucikwe ni video yose uyirebe paka irangiye, and then don't forget to do subscribe, like, share and comment. Ibindi tuzakomeza, tuzahita dukomereza ukuntu wa creatinga YouTube umaze kugira email. Yes, reka dukomeze. Ni mucikwe barimo mbabyutse nitamo akamirinda nk'umuntu byemeye cyangwa se nyagasani yahaye umugisha. Yes, rero urabona ukuntu biba bimeze, telefone yawe ibimeze gutya, nta kintu kirimo, ndende ugatangira. Nje kubereka ukuntu wafungura email izagufasha kugira YouTube channel. Nkuko nari mbibabwiye rero, utangira hano, telefone imeze gutya, ukaza muri application, ukaza hano, ukazamuka, ukagenda ukara ahantu hari Play Store, urayireba ukayikandaho, bakanda kuri Play Store, ugategereza igafunguka. Yamara gufungura, urabona ko ngene kubera ko nari mfitemo indi email. Ndaza hano nkahita nkanda hejuru, mwaza hano nyine nkahita nza kubera ko harimo indi email, ndaza gutya mite ahangaha nyine uko mfitemo izindi emails nyine, izindi email. Ariko noneho tuza hano kuri account. Iyo ufitemo izindi email, idafitemo izindi email bahita bakwereka login, ariko ifitemo izindi email bahita bakwereka ngo login, ugahita winjiramo nyine. Ahangaha na ndimo ndinjiramo. Guys, mukurikire kandi mukurikire iyi video paka irangiye. Don't skip, no skipping, guys, up to you, kuko iri ni isomo ugomba kujya wiga binyuze kuri YouTube. Niba utakoze subscribe, it's up to you. Murabona hano rero hari ngo sign in, Google sign in. Use your Google account. The account will be added to this device and available to other Google apps. Learn more about using your account, email or phone. Ahanga rero bakubwiye ngo injizamo email ufite. Ufite email uhita uyinjizamo, ariko iyo utayifite aricyo tunakurikira, ari nacyo turi kwirebera ngiye, ntago tubyitayo. Uhita uza hano kuri create account ugakandaho. Wabibonye ibyo nababwiraga, for my personal use, guys. Ahangaha niho mugomba kwitondera, ahantu mugomba kuhitondera ijana ku ijana. For work or my business, guys. Niba ugiye gufungura email, utazapfa gufata email ngo ucreating yo YouTube for gutyo gusa, mujye mubanza mumenye ibintu. Sorry, ahangaha urabanza ukareba ngo barakubwiye ngo for my personal use, for work or my business. Rero ahangaha tuhitamo for work or my business. Yes, this is business. Uhitamo business, for work or business. Uhitamo ahangaha nyine aka kabiri ni kuhitamo. Wabibonye email or phone. Ahangaha uhitamo aka kabiri my business, ukagakandaho. Ndagira ngo tugene neza kuko ni ibintu ngomba gukora kugira ngo nejo nawe bizakugirira akamaro. Niba ukoze ikintu nejo nawe kizakugirire akamaro cyangwa kiza uzakibonemo inyungu. Don't waste your time for nothing, guys. Nimukangiza igihe cyanyu kubusa. Ndashaka ngo ahangaha content dukora, ibintu dukora, ibiganiro dukora bikugirira akamaro, bigukure ku rwego rumwe bikugeze ku rundi. See guys, please guys, follow me. Munkurikirane neza ijana ku ijana. Munkurikirane neza kandi abizi ntago uzicuza, ntago uzavuga ngo business zapfuye ubusa, umwanya wanjye yapfuye ubusa. Create a Google account, enter your name. Ahangaha bakubwiye ngo kora cyangwa se rema account yawe nyine ya Google. Kora account ya Google, enter your name, ishyiramo amazina yawe. Ahangaha kwera kari bakubwiye amazina, first name bakubwira izina rya mbere. Ndahita nza niyandikiremo Kabosi kuko na I don't care, nandikamo Kabosi, wenda nandikemo Kigali. Ibyo wakoresha byose biremera Kabosi Kigali. Icyo ugomba kumakinga sure ko nukumakinga sure ngo ese amazina nakoresheje ndayibuka, password nakoresheje ndayibuka. Ahangaha rero iyo umaze gushyiramo iziboro cyangwa se aya mazina, first name, last name optional, uhituza ukagira ute ugakora kuri next njya murabibona cyangwa se ahakurikiye ugakandaho. Ugomba kuba ufite MBZ, ugomba kufite basic information cyangwa se amakuru y'ibanze cyangwa se nyine amakuru akenewe nyine.
ahangaha uhita enter your birthday and gender. Ahangaha urashyiramo itariki y'amavuko n'igitsina cyawe nyine cyangwa se uriwe. Ahangaha uhera kuri mosi ni ukwezi. Ni ukwezi nyine wavukiyeho. Ngewe kubera ko bitari ndimo ndabigisha ndashyiraho kwa mbere. Nta kibazo, ndashyiraho kwa mbere January. Mwabibonye umunsi navukiyeho, itariki ya mbere. Mwabibonye umwaka navutse 2000, wenda reka dushyiraho 2000 nta kibazo. Ndashyiraho 2000. Ahangaha wowe ushyiraho nyine igihe cyawe wavukiye, niba uhera ku kwezi, umunsi wavutse n'umwaka. Ahangaha no kugira ngo YouTube niba wagize anniversaire email baguhe notification bakubwira ati it's your birthday, cyangwa se ikindi binagufashamo, bigufasha nyine ukugenda ikintu bigufashamo. Ibi ngibi bigufasha, it's like it's your history, bigufasha muri history zawe nyine zo kugira ngo uburyo YouTube irimo iragenda ikora, cyangwa se uburyo YouTube irimo iragenda izamuka, cyangwa se email yawe uburyo irinzwe, cyangwa se ugiye guhindura password n'ibiki bigenda bigufasha. Hanyuma ahangaha rero ku gitsina uhituza hano ku gitsina kuri gender, ugahita ukanda kuri gender. Urabona harimo female, male, leather, no say, custom. Ahangaha uhituza urabona ibitsina bibiri, undi dukoresha female and male. Niba uri umukobwa cyangwa se uri umugabo, uhituza ugahitamo icyo ushaka, kanshyiremo umugabo. Noneho turani mo noneho imaze gushyira kwemezamo iki gitsina cyangwa se ibi ngibi nyine wemezamo nyine gender yawe, uhituza hano bayipfa to learn more about why we ask for birthday and gender, go to the Google. Urumva gender in your browse. No barakubaza ngo kugira ngo kwiga cyangwa se kumenya uburyo tukubaza. Urumva uburyo turimo kumenya impamvu nyine turimo turakubaza imavuko yawe ni igitsina n'ibiki, jya kuri Google Play, jya kuri iyi Google gender nyine. Ibi ntabwo ujye ubyitaho, tubireka ugahita ukanda next. Kandi ahangaha kuri next nyine ugahita ukomeza. Ahangaha kuri next rero bahita bakubaza ngo choose your Google address, pick a Gmail address or create your own. Hitamo niba uzajya ukoresha izi address bagoye nyine, izi ugiye kwinjira nyine muri email yawe, ugiye nko kwinjiza mu yindi telefone email n'urugero, cyangwa muri machine, cyangwa sandi mu yindi device, biterwa n'ibyo ukoresha. Simbizi, ushobora tablet cyangwa ushobora wenda kuvuga ngo phone urumuri rwa rugabanutse, ushobora kuvuga ngo wenda phone yanjye yatakaye, cyangwa se wenda nguze indi telefone ngiye gushyira email yawe. Ahangaha rero barimo barakubaza ngo hitamo, cyangwa se abari amahitamo yawe nyine urakoresha. Urumva urakoresha bimwe muri izi nyine, izi address zimwe muri izi nyine uzajya kwinjira wenda ukanze ngo Kabosi Kigali 999.gmail.com, cyangwa ukoresha Kigali Kabosi.gmail.com. Ahangaha rero uhitamo ikikoroheye icyo uzajya ukoresha, cyangwa se ugahita create your own Gmail address, cyangwa se ugahita creatinga Gmail address yawe, biterwa n'ubushake bwawe. Noneho ngiye hano kubera ko turimo kwiga mitanza nkitiramo hano Kigali Kabosi.gmail.com, niyo ni biterwa we nuko ubishaka. Iyo ushatse uhitamo hano hejuru, cyangwa se ugahitamo hakabiri, cyangwa se ugakuritinga ibyo uzajya wibuka. Ntago nzi ibyo wowe uhitamo. Guys mukurikire isomo ni isomo ry'ingirakamaro. Hanyuma iyo umaze kubigira gutya uhita ukora next. Twagiye tuza kuri next. Noneho hagataho ngo create a strong password with a mix for letters, numbers and symbols. Kora cyangwa se rema password ikomeye cyangwa se ihambaye. Urumva nicyo barimo bakubwira hejuru. Create a strong password, rema password ikomeye with a mix, igizwe cyangwa se irimo letters, inyuguti zivanze cyangwa se inyandiko zivanze, numbers and symbols, imibare ndetse n'ibimenyetso. Harimo nyine inyuguti zivanze zivangavanze, ubwo ni nk'izina ryawe, iki umujyi ubamo, karitsiye utuyemo. I don't care, ntago nzi ngo ubahe cyangwa se bimeze gute. Wowe uhitamo abari amahitamo yawe, ugakoresha imibare n'ibimenyetso kugira ngo creating password ikomeye. Ahangaha kubera ko turimo turiga, reka nikoreshe ibyo nshaka. Wenda n'urugero ahita ubona ndaza mite nkoresha Kigali. Wabonye kubera ko Kigali iri muri ya email yanjye kugira bizamfashe kubyibuka, mite nkoresha 2000 wa mwaka navutse kugira bizamfashe kubyibuka. None ibimenyetso ushobora kuhita nza hano nkishyiraho akanyenyeri, n'urugero nkishyiraho no guteranya. Oya niyo naza nkishyiraho akanyenyeri wenda n'urugero nkishyiraho n'urwego gutya. Iyi password ibikomeye murayibona, iyo ari password yawe nyine uzi. Iyi password yawe ni igufasha kwinjira muri email, ni igufasha kwinjira mu device runaka cyangwa se mu gikoresho runaka iyo ugiye kwinjizamo email yawe. Iyi password yawe ni ibiri email na username. Ya username naberetse ya Kigali nyine
kabosi.gmail nibyo biba bikenewe. Ugahita uza hano ugahita ukanda kuri next, igikurikiyeho nyine wabibonye. none bakwa review your account information, you can use this email address to send in letter. Reba nyine barakubwira ngo reba amakuru cyangwa se ibijyanye na account yawe. Ushobora kuzakoresha, you can use this email address, ushobora kuzakoresha nyine ubu buryo cyangwa se email to send in letter, cyangwa uri muri yinjiramo uri muri yinjira nyine nibyo nababwiraga, uri kwinjira muri telefoni, muri machine cyangwa se mu kindi kintu. none hanga tukanda next wabibonye. You can next privacy and terms. To create Google account you will need to agree to the terms of service below. Urabona ibintu ntago ujye ubyita, ibintu ni byinshi cyane, ntago ufite umwanya wabisoma nta kibazo, biba birimo amategeko n'amabwiriza n'ibindi bintu nyine byerekeye na email. You are also agreeing to the Google Play terms of service to enable discovery and management of apps. Ibi rero ni ibintu byinshi cyane, ntago ujye ubisomora amanuka. Urabona ni byinshi cyane, abari byinshi cyane, urakomeza ukamanuka, abari byinshi cyane man, ntago uzabisoma ngo bivo. none uhita uza hano wowe ikintu uhita ukora, uhita ukanda kuri agree. Say my YouTube history in my Google. Don't save. Yes, anga akakantu ndabona kari mainly save my YouTube history in my Google account. Anga nyine YouTube history ni ibintu bibera kuri YouTube history ni ibintu bibera kuri YouTube yawe, video warebye, ibyo upload, ibiki byose baba bakubaza nyine ngo wemeze bijya kuri Google, kuri account yawe nyine. Nibishatse ubyemezamo, utabishaka ugakana hano don't save my YouTube history ukabyanga nyine. none rero ngo this setting apply whenever you are signed in your new Google account. Ibi rero byose ntago byita, ahubwo ituza hano I agree, ukaza hano turemera cyangwa se ukabyemera. Ayo mategeko n'amabwiriza nyine ubereka ko wasomye, ugahita ukanda I agree, ndabyemeye. Sorry, abantu babanyandikira ni benshi cyane rero. none iyo ukanza hano kuri I agree urategereza nyine bakabanza bakaverifya. wabonye Google service, Google services, nari mbisomye nabi da, yambisomye nk'abantu biziriye, ntago mavuze mutanera amabuye. Sorry rero mwabibonye, iyo umaze gufungura iriya email yawe utuzana ukaverifya ukareba ko yamaze gukunda. Mwabibonye ko twakoze Kabosi Kigali. Ahangaho tuza kuri Google account ukayikandaho ugategeza kugira ngo urebe ngo account yawe yakunze. Wabibonye none ahangaha bahita bavuga ngo kabosi.gmail.com. Personal information, aya ni amakuru y'ibanze cyangwa se amakuru y'ingenzi yawe nyine ku giti cyawe. Home, ahangaha ni don't get locked out of your account. Ahangaha bahita bagusaba add recover phone to ensure you always have access to all your Google services even if you forget your password. Ikintu rero iyi recover phone mara, urabona barimo barabitubwira hano, iyi ngiyi yifashisha mu gihe wibagiwe password, kuba waforgettinga your password niyo wifashisha nyine, kubera ko uyishyiramo and then bakaguhereza code ukagufasha guhindura password. Turacyakomeje ahangaha rero personal information, aya makuru yibanze uraza cyangwa se aya makuru yawe ku giti cyawe, your profile information in Google services. Ntabwo ibingi byose wabona umwanya wo kubisoma, ahubwo uhitmanuka hano ugahita uza profile picture, add profile picture to personalize your account. Ahangaha bagusaba gushyiraho ifoto yawe profile cyangwa se ifoto yawe kuri Google account yawe. Ahangaha dore ni amazina, ni Kabosi. Mwabonye ko twafunguye Kabosi Kigali. Birthday haba ari igihe wavutse nyine, itariki kiba ari igitsina. Urabona contact information, email, phone number. Ahangaha ntago twashyizeho yari cover phone number uyishyiraho. none ahandi hantu ureba is data privacy uraziyo, ahubwo ugahita uza hano kuri security. Turabona ko kubera ko ntago turashyiraho ya phone, ntago turashyiraho recover email, ntabwo iruzura cyangwa se ntabwo irakunda. Ahangaha rero haza indi bita step verification. Iyi step verification ni buryo ki nyine ushaka gushyiramo password ku buryo umuntu atazasha guhakinga email yawe cyangwa se ngaba yakuye email yawe, kuko iyo agiye guhindura password bamusaba barongera akamubwira ati subiramo ya password, kandi ya password bayohereza kuri ya numero yawe washyize kuri recover, wagize recover phone number. Security code ahangaha nyine ni code nyine, uburyo nyine ushaka kubonamo code nyine ugiye kuverifya password cyangwa se ugiye kureba ko ari recover phone number. Ushyiraho phone number cyangwa se recover email cyangwa se ugashyiraho email nyine, na email ikintu gufasha nayo bigufasha mu gihe bashaka ko bakwibye ya YouTube yawe waramaze kuyicreatinga cyangwa se email yawe iriho contact z'abantu wawe kuba wayigarura. Yes, ndagira ngo ndumva rero isomo ry'umunsi ari uko nguko rimeze. Ahangaha is payments and subscriptions, n'uburyo nyine abantu bagwa subscribe cyangwa se wowe basubscribe, n'uburyo
uzajya winjiza amafaranga cyangwa se uzajya wishyuramo, nyine biba ari ibintu biri aho ngaho. Isomo ry'umunsi rero ikintu twari turi kwiga nyamukuru ni uburyo wafungura email ishobora kuba yazakugira akamaro, ishobora kugufasha gufungura YouTube channel izahemba cyangwa se ishobora kuzakwinjiza amafaranga. Yes, isomo ry'umunsi rero ni uku nguku rigenze, nago ahasigaye ni mukabekure ya King B Business Group TV. Ahangaha ushobora kujugezwaho video zimeze neza, ibiganiro bimeze neza, ndetse n'amakuru y'ibindi bintu byinshi bigiye bitandukanye nkuko twagiye tubibasezeranya. Iri ni itangiriro, muzabona byinshi cyane, tuzabagezaho ibintu byinshi cyane kandi bibafitiye akamaro kabisa. Nabwo rero twagira none tutamamaje cyangwa se tudakoreye amafaranga kuko tuyakenera umunsi ku munsi. King B Business Group rero niyo yonyine ishobora kugenda ikugezaho abakozi beza cyane kandi bakora kinyamwuga, niyo yonyine kandi ishobora kuguhuza n'abakoresha beza cyane bakoresha mu buryo bwiza butabangamiye imibereho yawe. King B Business Group kandi bashobora kugufasha mu editinga video cyangwa se mu gukorera lyrics. King B Business Group bagufasha gufungura YouTube channel iri international cyangwa se YouTube channel ishobora kuzahemba cyangwa se kuzaba wakora ugahembwa. King B Business Group kandi bagufasha gufungura TikTok, bakwigisha ibijyanye na TikTok live ndetse n'ibindi bintu byinshi cyane, bagufasha gufungura Instagram ndetse n'izindi serivisi nyinshi cyane zigiye zijyanye na social media. King B Business Group rero wagenda ubahamagara kuri nimero 0732804900. King B Business Group kandi wabandikira kuri WhatsApp 078892 32 King B Business Group batanga serivisi zigiye zitandukanye umunsi ku munsi. Ngaho rero reka mbashimire mwese mwagiye mwana natwe muri iki kiganiro, naho ubutaha. Asila Vista.